The Zoom TV 24. Amazina yanjye nitwa bavuge Emmanuel, ariko bakabamima Rucenge wo mu Kiriza. Ubwo niryo bambonye nyine baramimbira Rucenge nyine. Ugeze mu Kiriza ukavuga ati kwa Rucenge, bahita bahakwereka ugahita uhamenya. Babikuriza ku kinyine Rucenge. Babikuriza mbese ku buryo nyine utuntu tw'udufina nk'udusiporo nk'utuntu mbese nk'utwo nagiye nkora. Nagiye nkora nyine tugatuma banyita Rucenge. Cyangwa ni Rucenge wandi wo muri filime? Oya, ntabwo ari muri filime, ni Rucenge uyu nguyu mbese wumva nyine w'akazina k'agasirimbi. Turimo kuganira, sindi umugabo uko bisa kose. Ndi umugabo. Turimo kuganira ku kintu cyo kuvuga ngo ku bana abantu bashyingiranwe nuko badashyingirana. Wewe warashyingiwe wenda mu murenge no mu madini? Narashyingiwe. Mfite umugore n'abana bane. Narasezeranye, kandi icyiza cyo gusezerana bituma ababyeyi bacu bafite icyizere cy'abana bacu, kuba abana babo bafite uburambe bwo kubana mbese muri make wenda bigahesha mbese n'abana agaciro n'ababyeyi. Abatarasezeranye bajya bavuga rimwe na rimwe ati abantu bagirana amakimbirane ni abatarasezeranye, nawe ni kubyemera cyangwa n'abandi bashobora kuyagira? Oya, n'abasezeranye bagira amakimbirane, ariko amakimbirane n'abasezeranye uko biri babasha kubona bose uburenganzira kurusha uko abatarasezeranye uburenganzira ntabwo babona uko bikwiye. Ariko mwasezeranye iyo mutandukanye cyangwa mugashwana, fazari yaba idirishya yaba urugi, umugore n'umugabo bafite uburenganzira. Nicyo cyiza cyabyo, kuko bose baba barakoze baravunitse. Ese ubundi wewe na niki gituma abantu badasezerana wenda cyane cyane reka tuvuge mu bice by'icyaro? Akenshi hari bukene, ikindi nanone hari n'imyumvire y'abantu batabyumva ko bati ngiye nimwizirikaho araba ari isasu niziritseho. Urabizi ko hari igihe umuntu yizirikaho igisasu amugani kikamurimbura. Ariko noneho hari uwikanga akavuga ati ngewe nitujya gusezerana nkasinya ibyanjye arabitwara, kandi uriya muntu ndabona tutazabana azancika. Bikahera aho ngaho. Wewe wasezeranye se ubona ariko bimeze ubwo bwoba bwagakwiye kubaho? Oya, ngewe ntabwo ariko nabibonye. Ngewe nabonye ari ibintu byiza cyane kuba nasezeranye. Niyo mwaserera nawe agomba kuba afite uburenganzira kuko yarabukoreye. Yarakoze nanjye nanakoze. Nicyo cyiza mba. Babwira bari abantu batarasezerana batanabiteganya bumva ko ari bibi, babwira ibyiza byabyo nabibakangurira. Bariya ni ukuvuga ngo icyo bikanga ko wenda bavuga ngo ku murenge ngo turajyayo turitegura tunywe n'inzoga tufate n'ibintu mbese bateke ibintu mbese bimeze neza. Ariko ni ukuvuga ngo bashatse bo banagenda bakajya ku murenge barabidusobanurira ukwabo bonyine, bagasanga n'abagabo babiri bariyo bakabasinyira bikarangira bakigendera bakitahira. Icyiza rero cyo gusezerana, ngiye nabagira inama abo ngabo bavaho ntabwo bazajya gusezerana ko bakwitabira bakajya gusezerana n'abasheri wabo kuko aba yaramukunze, bakajya ku murenge bagasezerana. Njye nicyo nabona mu batari basezerana. Mbese ntabwo bigoye? Nta nubwo bigoye, badusaba kuko ari ukugenda gusa. Ukagenda n'ubu na promosiyo bajya bayitanga. Promosiyo n'ejo bundi barayitanze, abantu bagiye ari benshi cyane. Ubu ni ukuvuga ngo igisigaye batari bajyayo nyine, nta bose batari bajyayo nyine bazitegure bagende. Barahari rwose, bajya bambwira ngo nzabaherekeza, ariko ndi hafi nzabaherekeza. Nzabaherekeza, bari hafi. Bari hafi rwose. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.